Yes, reka nongere kandi nanone mbahe ikaze mwese inshuti zacu aho muherereye hose mu bice bitandukanye bigize isi. Nongeye kubasuhuza, nongeye kubaha ikaze. Uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Kandi like ukore subscribe ku Isano TV official, tujye tubana buri munsi buri gihe, kandi tujye tubana mu makuru menshi tugenda tubagezaho natwe aba tugezeho, ndetse n'andi makuru menshi agenda avugwa hano ku mihanda. Kandi subscribe rero ukore no kunzogera kugira ngo ujye uba mbere mu kubona ko hari amakuru tubazaniye. Mwaramutse, mwiriwe, mwaraye, igitondo cyiza, igicamunsi cyiza, umugoroba mwiza, ibihe byiza uduteze yombi aho uherereye hose, wiyumvemo ikaze aho uri hose kuri uyu mugabane w'isi. Nyuma yuko M23 imaze gufata Goma, ndetse hakaba hari amakuru avuga ko ishobora kurwana yerekeza i Bukavu, ikindi kandi kabivuga ko itazarambika intwaro hasi mu gihe icyatumye ifata intwaro kitaravaho. Abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bo imyigaragambyo barayikomeje, ndetse barashaka ko perezida w'iki gihugu ariwe Felix Antoine Tshisekedi yakwegura akava ku butegetsi. Ibyo byose tugiye kubigarukaho ku buryo burambuye. Si ibyo gusa kandi nanone turaza kubanyurira ku makuru agezweho mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko. Reka twanzike duhera kuri aya makuru agezweho. Abatuye mu mujyi wa Goma n'impunzi zahunze imirwano yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakoze imyigaragambyo bamagana perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kuri uyu munsi. Nanone bamushinja intege nke kuko yananiwe gukemura ibibazo byabo no kubarindira umutekano. Icyumweru kigiye kwihirika umutwe wa M23 wigaruriye umujyi wa Goma n'ibindi bice byo muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse abatuye muri iyi ntara aho uyu mutwe wafashe hose bahamya ko amahoro yahagarutse, ubu batagihura n'ababahohotera ndetse n'ababambura utwabo. Mu myigaragambyo rero yabaye kuri uyu munsi, abaturage bagaragaje ko nyuma yo kubona amahoro bahawe na M23 bifuza gusubira mu bice bakomokamo. Urugero witwa Mungwiko yabwiye ibinyamakuru bitandukanye arimo n'ikinyamakuru igihe ati ubu turi impunzi, tumaze umwaka n'amezi 3 tuvuye i Masisi, twavuyeyo tujya mu nkambi, abana benshi bahasize ubuzima, ariko twishimiye ko M23 yafashe ibice bimwe, ariko turabasaba ko batubohora tugasubira iwacu. Banditse ko bazadutwara mu modoka, ikindi kandi bakadusubiza iwacu nubwo ibisasu byagiye bisenya inzu zacu, ariko twakwishimira gusubira mu bice dukomoka. Undi mugabo yavuze ko yishimiye ko M23 cyangwa se M23 yageze muri Goma, ariko akazishimira no kugera iwabo i Masisi. Ati nimpagera nkasanga ari amahoro M23 bimfashijemo nabwo nzishima. Saudol ufite icyapa cyanditseho amagambo y'Igifaransa avuga ngo mukomeze muzagera Kinshasa, yavuze ko anejejwe nuko umutwe wa M23 wigaruriye umujyi wa Goma. Ati nkomoka Kitsanga, amaze umwaka n'igice nabaga mu nkambi ya Rusayu, ariko amasasu yarashwe mu nkambi, twese turiruka tujya ku mihanda. Rero turasaba ngo muducyuri wacu kuko twenda kwicwa n'inzara. Witwa Kitutu y'Imasisi muri Rubaya yavuze ko umunsi yumvise ko M23 yafashe ako gace hariyo akavuyo, ariko akimara kugera i Goma hahise habaho impinduka, abajura baragabanutse. Mu ijambo ryati amasasu twahoraga twumva habayemo impinduka, turi kurara neza, n'abantu bo kudutesha umutwe. Abajura babaga benshi mu mazu, bajyaga binjira mu mazu bakiba abantu bakanabica, ariko ubu tumaze iminsi nta kibazo numva. Mugisha Hussein n'abagenzi be bahunze mu mwaka wa 2023 akibuka ko mu gihe cyose wagenda gufita amafaranga cyangwa telefone abasirikare ba leta barabikwambura. Gati kuva M23 yafata aha hantu twabonye amahoro ho gake, kuko banyatura n'abandi iyo bagufataga bahitaga bagukurura bakakwaka ibyawe ufite byose. Uyu musore ashimangira ko icyambere ari ukubona ibyo barya, ubundi bakazasubizwa mu ngo zabo inyuma. Witwa Neema Ndonse nawe ukomoka i Masisi yavuze ko bifuza gusubira mu ngo zabo kuko mu nkambi nta buzima buhari. Ati turasaba badusubiza iwacu, inzu yanjye yaguyemo igisasu irasenyuka, ariko turi mu nkambi nta
byo kurya, nta mazi, nta miti. M23 nta kibazo na kimwe iduteye, ntibadusagararira, ntibiba, nta kibazo cyabo. Abaturage basaba M23 kujya mu bice byose ikavumbura inyeshyamba za Wazalendo n'izindi ngabo zifatanya na FARDC ku rugamba kugira ngo bashobore kugenda batekanye. Janvier Brambu Nyamatomwa wari uyoboye abigaragambya yavuze ko icyo bashaka ari uko Felix Antoine Tshisekedi yegura. Twabonye ko ubutegetsi bwe bwananiwe gushakira umuti urambye ikibazo cy'intambara no kuyobora igihugu muri rusange, mu kugarura umutekano mu burasirazuba bw'igihugu, gusubiza ibintu ku murongo no kurinda umutekano w'abaturage. Turasaba ko Tshisekedi ahita yegura. Imyitwarire igaragaza ubwirasi, ukwibona n'ubushobozi buke nibyo byatumye ibibazo birushaho gukomera. Yagaragaje ko abaturage bakeneye ubufasha bwihuse, gusubizwa mu byabo no kubaho ubuzima bwiza bubereye umuturage wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ayo ni amagambo yatangajwe n'uwaruhagarariye abigaragambya. Bagaragaje kandi nanone ko ingabo za SADC, iz'u Burundi n'iza MONUSCO n'izindi ziri mu gihugu zitwa ko zahagiye kugarura amahoro ariko zitigeze zitanga umusaruro ufatika. Ubuyobozi bwa M23 bwabwiye abaturage ko bwiteguye kubatega amatwi kandi ko nta muntu n'umwe ukwiye kuba ikiraro gihuza abaturage n'abayobozi, ahubwo buri muntu agomba kugera ku muyobozi ashaka ko amukemurira ikibazo. Ayo ni amagambo yatangajwe n'abasirikare ba M23 ndetse banagaragaza ko biteguye kongera gusubiza icyizere abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo ni bamwe mu bo twabashije kuganira nabo mu baturage bigaragambyaga, ariko hari benshi cyane bari bafite ibyampa byinshi cyane byanditseho ngo nibashaka ubuyobozi bwa Felix Antoine Tshisekedi ndetse banamusaba kwegura. Ngayo nguko uko ibintu byari byifashe, ariko kandi nanone ku rundi ruhande M23 nayo ikaba ivuga ko nta kindi ishaka usibye kubona abaturage b'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda batongera guhohoterwa kandi badasubira mu buhungiro ngo bahunge igihugu cyabo. Abaturage rero bavuze ko barambiwe kubaho badafite amahoro, ndetse babonaga ko ari benshi mu mihanda baje kwigaragambya, baje gufatanya, ariko nanone ku rundi ruhande ukabona bishimiye ubuyobozi M23 iri kubazanamo ndetse na politike. Mwakoze kubana nanjye, niba wari wibuke gusiga subscribe uko ari no kunzogera kugira ngo tujye tubana buri munsi. Wayifite ikibazo, igitekerezo, ubuhamya ndetse n'inama watwandikira munsi iyi video ahagenewe umwanya wa comments. Ciao bye, wibuke gusiga subscribe ku Isano TV official, tujye tubana buri munsi. Hasta la vista.